Nkezeryayo Karisiti umuturage utuye mu karere ka Ruhango uyu muturage ntago kuru batuye mu rugo rwe ahubwo arwariye kwa muganga ni nyuma yaho kubiswe na sebukwe maze ngakamutema mu mutwe intandaro yo kugira ngo sebukwe amuteme mu mutwe byaturutse ko ngo umugore we yaje kwahukana maze ngakamwiba amafaranga ibihumbi 200 by'amafaranga y'u Rwanda uyu mugabo ngo ntago yaje kubyihanganira ahubwo ngo yaje gutega maze ngajya mu murenge wa Mwendo mu karere ka Ruhango agiye gucyura umugore we ariko ngakihagera nyirabukwe ngo yaje gutaka cyane avuga yuko ngo umukwe we ngamuteye nibwo ngirondo ryahuruye maze ngo rimuhata igiti karahava ariko ngo sebukwe aje we yahise akoresha umuhoro maze ngawumutemesha mu mutwe maze ngajyanwa kwa muganga igitaraganya yabaye intere uvuga ngo naramanutse ngiye kwa data kuko kwa umugore yaramaze icyumweru adahari yarahukanye agenda ntwa 200 ariko ngo bikaba ari ishuwe ya gatatu ubwo noneho nibwo namanutse mvuga nti kajye kurama bukwe tubiganireho noneho ndi ko yabasha guhena indaye n'umudama kwa yaga kumva gasanga ba ubwo rero nibwo namanutse ngezeyo ubwo mugiye nyihagera ndahamagara mukecuru ko ari nka saa mbiri n'igice umaze guhamagara mukecuru asohotse yumvise ari ngiwe mukecuru ahita ataka avuga ati namuteye bamwitaga inkoni bari bafite ku irondo none ubu ngubu ngiye kumva numva umugabo arahiye gutemesheje iki yanemesheje umuhoro ni umugabo bita Rwazagaboka ni sohokwe amaze kugutema amaze kuntema ngo nase nitura hasi amaze kwitura hasi ubwo haza umugabo bita hamugisha ngo wari yarahari na mudugudu bahita bafata bambuhira inyuma amaze kumbuhira inyuma amaboko yose barajyana nabo barampundagura inkoni amaguru yose barampundagura cyane bikabije ku buryo bahise banajyana ku kagari ka Mutara nyirwo mabukwe ari hariya ibikorwa byose ni njye wabikoze kwa urutoki kuko amaboko ni njye waruteje mabukwe twabanye ari mu Ruhango umwaka wose inzabaga mu maboko ni njye wayikodeshaga kuko ni njye wabonje kugenda mpabungabunga cyane avuga ko ngakigera mu bitaro yaje no gutanga ikirego ku rwego rw'ubugenza cya RIB ariko ngo ntagaramenye amakuru nimba sebukwe yamutemye cyangwa se nabandi bamukurira ugomo barabashije gutabwa muri yombi ese ryavuga ko ngashima imana cyane kuba nataraguye kwa sebukwe yaza kugwa kwa sebukwe byari kuba inkuru mbi usinzi wangire nabi barashije ubutabera ndetse harimo na mutubuto na wamboheye inyuma n'uri yamuhaba mu ishuri ndwari ibyo niba barashije ubutabera kuko nibamaze kumbwa kandi bari banante nimeze nabi ntabwo bari kugomba kumundagura ngo namuhere inyuma kandi ndasaba nk'itangazamakuru ko nanjye mwankorera ubuvugizi kuko namaze kumva yuko ngo batanze mu n'amakuru baratangaza ngo rusakara ngo bashyira ku nkoranyambaga kiriho icyo navugaga ni uko esansi ntari nari mfite kuko yabaye esansi nta esansi umuntu yemugura esansi hariho hose nibyo bampimbiye kugira ngo nyine bice dosiye yanjye kuko baramaze kunyica ikibazo nari nkurikiye umugore wanjye nagiye kuri umugore wanjye aho gucyo nshima imana nuko nta napfuye kuko iyo nza kugwa kuremba kwa data we kurumva nabo byari kuba ari ibibazo biteye byose yigira gute iyo nza kuguhita mfa burundu ukagwa kwande kwa data bwo kwirembo byari kuba ari ibintu biteye ubwoba kandi mwamutse nkurikiye ngiye ku umugore wanjye ugeza kuri ubu nta kibazo bw'akarere ka Ruhango buratangaza byinshi ku by'iyi nkuru gusa amakuru umunyamakuru BTN TV yaje kumenya uko uyu musaza ngo yese yishyikiriza urwego rw'ubugenza cya RIB akaba afungiye kuri sitasiyo ya by'Imana karere ka Ruhango si ibintu bisanzwe kujya gucyura umugore wawe wari warahukanye wagira kwa sobukwe ukahura n'uruva gusenya iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samson aha nindi ku bitaro bya Gitwe ndi mu karere ka Ruhango ndi mu ntara ya Majyepfo mpohoterwa na komanda waje ubu niwe wampohoteye cyane ndetse n'umurenge ukaba ubizi ko mpohoterwa ko ibisambo binyima batabifata muri rusange ndasaba ubuyobozi bwa leta rwose mbanje gusaba Kagame waciyeho ihohoterwa yuko nanjye ntahohoterwa ndasaba kugira ngo Kagame umubyeyi wacu bashyizeho ubumwe n'amahoro ariko njye ndahohoterwa bambujije amahoro Kagame we ntuzamuri ibiganza ngo ntabara ndengera uyu ni mukecuru Mukamuhamarodia atuye mu murenge wa Nduba ni mu kagari ka Gasura
aratakambiranya kuba perezida wa Repubulika ngo amurenganure kubera kumeneshwa mu rugo rwe azizwa amabuye y'agaciro azwi nka gasegereti yabonetse mu mirima ye aho asigaye unaterwa ndetse bakaza kumufunga binyuranyije n'amategeko kubera gukoresha imbaraga z'umurengera. Wanavuga ko komanda wa polisi ya Nduba ngo aho gukemura ikibazo cy'abacukura ahubwo ameneshwe umukecuru wakaba yishinganisha mu buyobozi, dore ko umukecuru ngo abayeho mwihungabana kubera guhozwa ku nkeke na bamwe mu bayobozi. Anabwirwa ko uzagwa mu birombe biri mu mirima ye ibye byose bizaterwa bikishyura bapfuye. Arabigarukaho kimwe n'abaturanyi ndetse n'abana bamuba bugufi. Ubu rero bijya gutangira mu murima wanjye hapfuye magasegereti, noneho baza abantu baza kuza kuhatukura barakabona bakabonye barahatukura bahacukuye abantu baba benshi cyane babaye benshi cyane baraharwanira ntitubizi tebye turabakecuru n'abasaza aho tubimenye dusanga umurima wuzuye abantu. Mbere na mbere komanda wari uhari w'umusaza yajyaga aza kudutabara akadutabara, ariko uriya waje aho kugira ngo afate izo abo bantu barimo kwitabamo kandi bagomba gupfiramo nkagira ikibazo akaba ari njyewe ufite ibibazo baranabimbwiye batuzapfa uzabeshyerwa ubusa n'umuryango wawe ntacyo uzasigarana nawe ubwawe bazagufunga uzapfira muri gereza. Mu kwirinda izi ngaruka zose uyu mukecuru yaje kwakira umushoramari witwa Sifa, ariko bamaze kunaniranwa ngo nibwo yatangiye kujya muri aya maji. Turananiranwa aragenda, amaze kugenda uwo Sifa yakubwiraga ko azagufasha iki? Ashaka ngo tuzafatanya ngo nimuhe isambu ngo ajye macukure ngo dufatanye ariko tutagiye mu buyobozi. Sifa aragenda ariko umurengera hasi ako kanya Sifa kihava bahita banca miliyoni eshanu. Abaturanyi bati wagira ngo mukecuru niwe wabaye ikivume ku musozi, ariko ubu ngubu ntago bakitabara nk'uko batabaraga mbere. Naho baje baza bashaka mukecuru kurenza abo bantu baba bagiye gukora amabara. Mukecuru wagira ngo niwe wabaye ikibazo, mbese niwe wabaye ikivumwe ahantu hose. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akagari ka Gasura, umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari bwana Elize Ntirenganya yavuze ku murongo wa telefone ko impamvu habaho gucibwa amande ari uko bitumvikana uburyo umuntu yacukurirwa mu mirima ye atabizi. Nyamara uyu mukecuru akagaragaza impungenge z'uko imirima ye icukurwa atabizi, kuko ahanini abacukura bitwikira ijoro kandi baba banafite intwaro gakondo. Yewe dore ko atari muri imirima gusa bigaragaye ko hakorwa ubucukuzi bunyuranyije n'amategeko. Ubu rero Arodia yacukuje ibirombe mu buryo butemewe, ariko nyine ashutse n'abashoramari bafite ibyangombwa. Ubu ngubu byahagaritswe, abantu bafite ibyangombwa ntago ni ibyangombwa byaba expired. Rero Arodia yarahagaritswe, maze guhagarikwa habwa na briefing yo kugira ngo ibyo birombe abisibe. Ibirombe rero barabisibye ndetse anahabwa n'umuganda. Arodia yarihishe kuko n'umukecuru ukunda kugira ubwoba, ntakihishe inzego z'umutekano, nta kibazo gihari. Amande bigeze kuyamuca yarayatanze, yigira impungenge kuko komanda polisi yaraje agira ngo amuganirize aramubona cyane rwose. Ntahumure naje ni mbona n'umwanya ndagiye no kumureba nimubona, nuko asigaye nawe yihishe inzego, kandi icy'ingenzi ni ukugira ngo ibi bintu birangire. Aba bitwikira ijoro bitwa abapazi, ngo iyo bakubonye bakikanga ko ushobora kubatangira amakuru bagutegeka kugumana nabo, wabirengaho bakagukubita mpaka wemeye. Impungenge zigaragazwa ngo nuko bajya muri ibi byobo bagenzi babo bakabataba kugira ngo bayobye uburari, barangiza gucukura bakaza gutaburura bagenzi babo bakavamo. Yewe binavugwa ko ubushize hari abari bagiye kuhasiga ubuzima bitewe n'uko gaze yari bamereye nabi. Turi mu mirima ya Mukama wa Marodia aratabazanya kuba perezida wa Repubulika, amusaba kurenganurwa bitewe n'uko amaze iminsi yaramenyeshejwe iwe mu rugo, ashinjwa ko akora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro kandi we kubwe avuga ko ari abajura bayiba. Mu murenge wa Nduba mu kagari ka Gasura mu mudugudu w'Uruhahiro, Narimana Yahunda Jean Paul. Ni ikibazo cy'urupfu rw'umuzamu witwa Nzigira Irene wacungaga umutekano kuri banki y'abaturage iherereye mu kagari ka Ntunga mu murenge wa Munyiginya mu karere ka Rwamagana, wishwe atewe ibyuma n'abagizi ba nabi bataramenyekana, nyuma bakamena ibirahure bya banki. Nk'uko aya makuru yemezwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Munyiginya Mukantambara Brigitte,
akaboneraho no kugira inama ibigo by'amabanki gushyira abakozi barenze umwe mu kurushaho kongera umutekano kuko uyu muzamu ngo yakoraga rumwe. Ni mu murenge wa Munyiginya, akagari ka Kindazi, umudugudu Akabuye. Ibyo twamenye, uwapfuye yitwa Nzigira Irene, yari umuzamu wo kuri ya Banki Populaire. Kugeza ubu ngubu ntabwo turamenya abamwishe ngo ni bande, kuko baje bise idirishya bajya n'imbere ariko nta kintu bakuyemo gukirana ngo turebe ko hamenyekana babikoze. Ibyo kwica abantu byo ntabwo byari bihasanzwe, banke ntabwo byari bihasanzwe ngo bice abantu. Inama ni ugukangurira ari amabanke gushaka ubwirinzi burenzeho, kuko nk'ubwo baba bafite umuzamu umwe, kumva umuzamu umwe kuri banke ni ikibazo. Ikibazo cy'ubujura kikaba gikomeje gufata indi ntera hirya no hino muri aka karere ka Rwamagana, dore ko mu minsi ishize twagiye tubagezaho n'ahandi bagiye bamena amazu ndetse bakirara no mu myaka n'amatungo y'abaturage bakabyiba, igikomeje gutera abaturage impungenge. Bamwinjiza mu kagari, tukimara kuva aho ngaho bahise bamurekura baravanga umujura ngo arabacitse. Turabaza se umujura abacitse gute, twe twamwizaniye mukatubuza kumujyana ku murenge mukava ko muri mu murarane, mu gitondo tukaza kureba ibyacu yibye mumurekuye gute? Baravanga ubwo yagiye ngo nakundi ibitoki biborera ku kagari nta kintu. Iryo rondo twishyura amafaranga ya buri kwezi batubaza tukabona ntacyo twishyurira. Frigence Mbasha Nkwaya, BTN TV, mu kagari ka Ntunga, mu murenge wa Munyiginya ho mu karere ka Rwamagana.